Muraho, uyu munsi tugiye kumva umugani w'imbwa n'igisambo. Tega amatwi. Nijoro mu gicuku, igisambo cyaje ku nzu kigira ngo kibe ibintu byari birimo. Imbwa irakibona iramoka. Nyir'urugo arabyuka arareba ntiyagira icyo abona, maze akangara ya mbwa ngo iceceke. Arongera ajya kuryama. Igisambo kibonye ko yasubiye kuryama kiragaruka kigerageza gukingura umuryango ngo cyinjire. Ya mbwa irataka cyane. Nyir'urugo yongera kubyuka, igisambo nacyo kimwumvishe kirihisha. Araza arareba yumva nta gikoma, akangara ya mbwa asubira kwiryamira. Igisambo kirongera kiragaruka, imbwa nayo irongera iramuka. Shebuja arongera arayikangara ariko ntiyabyuka. Nuko mu gitondo abyutse asanga igisambo cyamwibye ibintu byinshi, yibuka uburyo yagiye akangara imbwa ye, maze ati: iyo umuntu atuka inshuti ye abanzi be barishima. Nyamwanga kumva ntiyanze no kubona. Sinjye wahera hahera umugani. Muraho neza abakunzi b'inyurabwenge nyarwanda. Uyu munsi tugiye kumva insigamugani bakundana urumamo aho yakomotse. Uyu mugani bawuca iyo batahuye abuzura badatsiritana imibiri bakabigira nka rwihishwa, niho bagira ngo bakundana urumamo. Wakomotse ku nshuti ebyiri zuzuraga rwihishwa, Ruhamanya na Ntampuhwe. Ngo aba bahungu bombi babanye bakiri bato baruzura cyane, bamaze guca akenge baranywana. Muri iryo nywana ryabo basezerana ko hatazagira umenya ko banywanye. Bongera no gusezerana ko nibazajya bacyura inyana, umwe azajya ajya iwabo w'undi, yasanga bamurakariye akajya ahitegeye akamama mugenzi we. Ngo babigira batyo igihe kinini, umugambi urahama. Bageze ubwo bararongora. Bamaze kurongora bigira inama yo kujya gukeza umwami bati: tuzamuhakweho noneho twazahavana inka zo kudutunga, ndetse n'iwacu bakadushima kandi nabo bagakiriraho. Bageze ibwami barakeza babona ubuhake. Ngo bari abahanga bo kuganira mu bandi bishimishije, amagambo baganiraga agahimbaza umwami, bituma batonesha cyane. Nuko babonye ko umwami abakunze bongera kwigira inama bati: ubwo umwami adutonesheje bagenzi bacu bazatugirira ishyari, none ntitugashengerere rimwe, hajye habanza umwe ashengere yitaruye undi kugira ngo yumve ibyo abandi batuvuga. Bukeye bagiye gushengera habanza Ruhamanya. Ageze ibwami asanga bagenzi babo babavuga nabi, abavamo ajya ahirengeye kugira ngo aze kubona Ntampuhwe amumame. Amubonye aramumama, undi aricara. Ruhamanya agenda yigenzagenza, amugezeho amubwira ibyo yumvise babavuga. Basubira mu nama y'uko bazajya babigenza bati: duteranuke ku kiraro twe kujya tuganira aho batureba, kandi ntitukicare hamwe, tujye twitarurana tunavugisha amarenga yo kumamana. Imigambi bamaze kuyuzuza barashengera, ari umwe ukwe undi ukwe, bagenzi babo bagumya kubagirira ishyari. Noneho barongera bati: ubwo twateranutse tujye kuvumba urwango. Habanza Ntampuhwe ajya mu gitaramo, abatekereza uko yatandukanye na Ruhamanya batagiterana. Bagenzi be ntibabyitaho barabimusuzugurana. Ubwo arahaguruka ajya kubwira Ruhamanya uko yabigenje. Ruhamanya ati: ejo ni njye uzajyayo. Bukeye aragenda ajyanywe no kuvumba urwango mu biraro bya bagenzi babo. Bahageze nawe ababwira ko yatandukanye na Ntampuhwe batagiterana. Noneho bagenzi be babyumvise barishima bati: ubwo Ruhamanya na Ntampuhwe batandukanye, noneho tugiye kubona icyicaro n'ubwoteri bwami. Kuko iyo bajyaga mu gitaramo ari bo umwami yitagaho kubera amagambo yabo meza baturusha. Kuva ubwo bagenzi ba Ruhamanya baramwiyegereza cyane, ariko bakabigira kumushuka ngo bazabone uko bamunyagisha na mugenzi we ndetse n'ibirimba babicisha. Nyamara ntibamenye ko babatanze kubashuka. Bigeze aho barerura babwira umwami uko bagenzi babo babamereye. Umwami arababwira ati: nimuhumure ntacyo nzabatwara. Nuko bagenzi babo bakomeza gushuka Ruhamanya ko ari we bakunda, nawe yajya kubajyamo akigira hirya akamama Ntampuhwe, undi akamenya icyo amubwiye. Ubwo rero ntibaherukanaga kuko bari barakenutse bagasigara bakundana urumamo. Haciyeho iminsi bagenzi babo barabarembya mu birego, umwami nawe arabyemera. Amaze kubyemera Ruhamanya na Ntampuhwe barabimenya. Nuko Ruhamanya yikotama kuri bagenzi be asebya Ntampuhwe, nawe Ntampuhwe akitaba ibwami ahatswe kandi yumva n'amagambo avugwa kuri Ruhamanya. Bigeze aho bagenzi babo barega Ruhamanya, ko ari umunyamazimwe Ntampuhwe ahari. Nawe Ruhamanya yagiye kuvumba urwango mu biraro, umwami arabyemera batangira kubategurira ibihano. Ruhamanya avuye kuvumba urwango ahagarara ku karubanda. Nta muwamubona ari mu rugo ibwami aramumama. Ruhamanya abibonye ahera ko ajya mu kiraro cya Ntampuhwe aricara, dore ko bari baratandukanyijwe n'urukundo rw'urumamo gusa. Ntampuhwe araza arahamusanga, amutekerereza uko bageze mu mazi abira, bamena ijoro ryose basubira iwabo. Bahageze bakoranya bene wabo n'abagore n'abana, barahaguruka baracika, bigira ahandi baratunga baratunganirwa. Bakijijwe no gukundana urumamo. Gukundana urumamo kubana akaramata ariko rwihishwa nk'ibya nyirarureshwa. Ariko ubu urukundo rw'urumamo rubanda baruhinduye urudashyitse, uburiganya. Murakoze, tubararikiye gukomeza gukurikira inkuru, insigamigani ndetse n'imigani biri kuri uru rubuga, ndetse wanasangiza inshuti zawe babashe kumenya inkomoko ya zimwe mu nsigamigani ndetse n'imigani aho byakomotse. Bye.